Uyu munsi turaza kuvuga ku nyigisho y'ubusambanyi izanwa mu itorero na Yezebeli, wa wundi wiyita umuhanuzikazi. Izi nyigisho nabonye ukuntu byoroshye kuzigwamo, nge nigeze guhura nazo mpuriye nazo mu gitabo cy'umugabo witwa Oxupat. Ni umugabo w'umunyakoreya w'umupasiteri ufite itorero rikomeye cyane. Yanditse igitabo kivuga ngo naragisomye nkajya numva ndafashwa, numva ndavumbuye. Ariko ikintu cyantangiriye ni uko numvaga za nyigisho ziri kunkora ku marangamutima, ariko nkumva muri jye mo imbere ndimo ndapfa, uko nzakira ndimo ndatakaza bwa buryohe bw'agakiza. Inyigisho ziranshubya neza, ndagenda ndazima, sinzibagirwa iyo samedi nafashwe n'ubwoba ndangije ndirwaza. Niho Imana yambwiye ngo noneho wumvise ubuntu bw'Imana icyo ari cyo. Mbasha kumva ubuntu maze kuexperimenta muri ako kanya na bwa buntu bupfuye maze iminsi ndi gusoma muri icyo gitabo cya Oxupat. Bonye imyizerere ishingiye ku kintu cyo kubuza ibyo kurya, jya uhita umenya ko ugiye kwinjira mu nyigisho z'abadayimoni, kandi izo nyigisho zikomera cyane kuko zikomezwa n'imyuka iyobya. Ngo niyakomeye ngo andi yose ngo yari amategeko y'imihango n'imigenzo, ngo ariko ngo ugitinye amategeko yanditswe n'urutoki rw'Imana. Beneda, ari amategeko nimwibuka ko bayaherewe mu butayu, gira ngo bayandike kuki kubibabi, wagira ngo bayandike hehe handi hatari ku bisate by'amabuye? Ugira ngo Isodomu ni Gomora, harimbuwe n'uko babeshye, harimbuwe n'uko se basambanye, harimbuwe se n'uko bishe isabato. Isodomu ni Gomora bari harimbuwe n'ibindi byitwa ibizira. Abantu bari muri legalisme iyo bumvise amategeko bo bahita basubiriyo ku bisate by'amabuye. Ntabwo Imana ikiri Imana y'ubwoko bwakebwe, ahubwo ubu ni Imana y'umugeni witegura gusanganira umukwe. Isezerano rya kera ryahawe abakebwe rigakomezwa n'ikimenyetso cyo gukebwa, rigahamwa n'ikimenyetso cy'umunsi witwaga umunsi w'isabato. Isezerano rishya twasezeranijwe ntiryari rikiri iryo kurangwa n'ikimenyetso cyo gukebwa kw'imibiri, ahubwo ryagombaga kurangwa, ntiryari rikiri iryo kurangwa n'ikimenyetso cyo kuruhuka ku munsi, ryari iryo kurangwa iryo sezerano tukarihamirizwa n'umwuka wera uza mu buzima bwacu. Iyo tugeze mu cyitwa doctrine y'ubukristo, doctrine yazanywe na Yesu Kristo yo kwizera, tuyitandukanya na sociology, tuyitandukanya na filozofi. Itorero rya Kristo ntabwo rijya ritangirira mu mwuka w'ubuhanuzi, iteka ritangirira akaza atubwira ati jyewe nabonye ahantu harunze abantu batatanze icyacumi bari gushya bakongutse. Urumva ahantu harimo adusubiza hiryiriya muri ya masezerano, muri rya sezerano Imana yasezeranye na ba sogokuruza ubwo yabafataga ukuboko ibakuye muri Egiputa. Kuki wumva amategeko ya Kristo ugasubira gushaka muri rya sezerano ba sogokuruza bishe? Kandi mu isezerano Kristo yaduhaye harimo amategeko, ayo yandikishije akomeza no gusiringa mu nda zacu. Amategeko ya Mose ntabwo tuyubahiriza yose, dukura mu itegeko rimwe tukarihagararaho n'umuntu urivuze ukundi mukaba mwabipfa. Ariko atari uko Pawulo yigishije iryo tegeko, atari uko intumwa zera za Yesu zigishije iryo tegeko, ahubwo ari uko haje umuhanuzi arabyerekwa, arabihishurirwa nyuma y'ibinyejana ntazi umubare, itorero ririho, abera bariho badafite iryo tegeko, hanyuma umwuka w'ubuhanuzi tudenkuramanuka, itegeko riba rigeze aho ngaho, abantu bahita neza bahagarara muri uyu mwuka wa Yezebeli. Rero ikibazo kiba muri legalisme ni uko abantu bayihagazemo, ikintu cyose kivuga itegeko cyangwa amategeko muri Nouveau Testament bo bahita biyumvira amategeko ya Mose. Kubera iki se? Kubera ko nuko muvuga ngo tureke ngo amategeko runaka, ngo ubu ngo twigisha abantu gusambana, none se Kristo arasambana? Niba umwuka w'Imana akuyobora muri byose, urumva Kristo uzamwinjirana muri lodge ukiyambura imyenda umushyize? Kuko amategeko yose niwe yavugagaho. Hanyuma iyo uri muri Kristo Yesu uba noneho wakiriye iryo tegeko rishya rya Kristo, noneho wongeye kwambara Kristo, ukambara Kristo, Kristo akaguhindukira gukiranuka kw'Imana, ukagenda uyoborwa n'umwuka muri byose. Ibi byanditswe byose bagenda babisimbuka birengagiza ko barimo bahindura abantu ibivume. Azaba afite ingororano yo guhema buri wese guhana n'imirimo yakoreye hano ku isi. Nawe nshuti yanjye.
kikamba. Yesu ashimwe cyane bene data bakundwa muri Kristo Yesu. Nongiye kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, nsuhuza abantu bose badukurikiye aho mwaba muri hose, abumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Shalom shalom, amahoro y'Imana abane namwe. Mbahaye kandi kaze muri iki kiganiro Menya Nibi, aho turi ku nyigisho ivuga ku ijuru n'amajuru, aho twarimo dusoza ijuru rya kabiri ariko tukagaruka noneho tuje gusubiza bimwe mu bibazo twabajijwe. Nge rero mugiye kubana nitwa Clarisse Kantire, ndi mwene so muri Kristo Yesu, ndi umuvandimwe w'abakunda umusaraba wa Kristo no kuzaboneka kwe bose. Mbere rero yuko twinjira muri iki kiganiro, ndagira ngo tubanze dusenge Imana kugira ngo twiragize Imana, turagize Imana gahunda zose tugiye kunyuramo. Turagushimiye mwami wanjye ko mu gihe gisa n'iki watugabiye uyu murimo, umurimo w'ubusonga, umurimo mwami Imana utinyitse, kuko nk'uko umuririmbyi yabivuze, dukora ibyo tutikoresha, tuvuga ibyo tutivugisha, kandi ijambo ryawe rikambwira mwami ngo mukorere Uwiteka mutinya, muhinda imishyitsi. Mwami wanjye, ikiduhindisha imishyitsi ni uko ibyo tuba tugiye kuvuga si ubumenyi twakuye mu mashuri, mwami wanjye, si ubwenge bw'ibyo ubwenge bwacu ubwabwo bwabasha gushyikira, ahubwo ni ibiri ku mutima wawe. Niyo mpamvu nyakubahwa, iyo tugiye kubivuga imitima yacu irarikira cyane kugira ngo ufate kontrole ya buri jambo ridusohokamo, kubera ko mwami hagati muri twe haba hari n'abaje gutata umudendezo wacu kugira ngo batware ka kandi kamwe gashobora kuducika. Ariko mwami ndasenze kugira ngo ufate kontrole ya buri kintu, utume mwami Imana intumwa za Satani ziburi mpamvu, kandi mwami wanjye utume imitima iri ahangaha igiye gukurikira ihembuka rwose, abantu babashe gusobanukirwa. Mwami, nk'uko ijambo rivuga ngo iraguye, iraguye Babuloni, ngo wa murugo ukomeye, ngo bwoko bwanjye nimuwusohokemo, abantu babashe kumenya Babuloni basohokamo ni iyihe. Birashoboka ko mwami tuzahitamo gukomeza guterana na bene data mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko mwami bikeneye ko hari inyigisho twitandukanye nazo kuko ari iz'abadayimoni kandi zikaba zikomezwa n'imyuka iyobya. Reka rero ubane natwe akanya kose tugiye kumara, ni akanya katari kanini, ariko mwami tugashyize mu biganza byawe kugira ngo wowe ubwawe ube ari wowe uvugira mu kanwa kanjye ugiye kuvuga, kandi umwuka wawe abe ari we wumvira mu matwi y'abagiye kumva, maze mwami iri jambo rigire ikimazi, rihembure imitima ya benshi. Ni mu izina ry'umwami Yesu dusenze twizeye. Amen, amen, amen. Ubushize rero twasomye ijambo riboneka mu gitabo cy'Abakolosayi, kuko twarimo tuvuga ku nyigisho z'abadayimoni. Ngiye gukora recap mo gakeya kugira ngo n'abataradukurikiye babashe kumva. Duhereye mu gitabo cya Timoteyo wa mbere ibice byaho bine umurongo wa mbere, Pawulo asiga ubuhanuzi buvuga ngo mu bihe bizaza abantu benshi bazagwa bave mu byizerwa ngo bite ku nyigisho z'abadayimoni n'imyukiyo bya, ngo kandi izo nyigisho zizaba ziri kuzanwa n'abigisha b'abanyaminyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo. Mu yandi magambo, ababigisha b'abanyaminyoma ntibigeze bahura na Kristo, ntibigeze bavuka ubwa kabiri, ahubwo bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo, ngo kandi izo nkovu z'ibyaha zimeze nk'iz'ubushye. Bivuze ngo inkovu z'ubushye ni ibikovu biba ari binini, ku buryo twebwe ubwacu tubaye maso tukemera kuyoborwa ijambo ry'Imana nk'uko ari ryo tabaza rimurikira ibirenge twahawe, izo nkovu twabasha kuzibona tukitandukanya na bene izo nyigisho. Muri Timoteyo wa mbere rero ibice bine twabonye bimwe biranga izo nyigisho z'abadayimoni kandi zikomezwa n'imyuka iyobya. Icya mbere ni uko usanga ariko ni bimwe mu biziranga ntago ari zo ubwazo, usanga ari inyigisho zizaza zigira ibyo zibuza kandi bitabujijwe n'Imana. Kimwe muri byo Timoteyo yandikiwe ni ikivuga ngo uzasanga babuza abantu
gushaka kubaka ingo bakakubwira ngo kugira ngo ugere ku rwego rw'ubutambyi nuko ubanza yenda ukareka gushaka ukazabaho muri seliba kandi ijambo ry'Imana rivuga ko twebwe twese bavukiye muri Kristo Yesu yaduhinduye ubwoko bw'abatambyi abatambyi b'ubwami ntabwo ukeneye kugira ibindi bitambo utanga ku ruhande kugira ngo winjire mu bwoko bw'abatambyi utange urushako rwawe nk'igitambo utange ubuzima bwawe bw'urugo nk'igitambo kugira ngo winjire mu murimo w'ubutambyi uzasanga rero nababwiye ko nitugera ahanyuma tuzasoreza tuzabona aho izi nyigisho zikomerera kandi zikomoka muri kabare juive nuko iteka usanga buri bose bafite ikintu cyo mu isezerano rya kera bahaweho umuhango wa basekuruza kugira ngo bagikomeze bityo za ya myuka iyo byibashe nabo kubakomeza kubera ko usanga bene abo bakomeje icyo bita ubutambyi bwa Aroni ubutambyi bwa Aroni butambira ku bicaniro bufite amaritari bufite imyenda yo kwambara mu gihe cy'umurimo w'ubutambyi ariko ibyo byose Bibiliya iravuga ngo byari igicucu cy'ibyagombaga kuba ariko umubiri wabyo wari ufitwe na Kristo ndagira ngo tutarakomeza dusome iri jambo riri mu Bakolosayi ibice bibiri turasoma uhereye ku murongo wa munani ngo mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu iyo bahawe na basekuruzaho akarande kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere y'iby'isi bidakurikiza Kristo nyamara muri we niho hari ukuzura k'ubumana kose mu buryo bw'umubiri kandi mwuzuriye muri we ari we mutwe w'ubutware bwose n'ubushobozi bwose ndagira ngo dusimbuke kuri iki gice tukiri ku Bakolosayi ibice bibiri noneho dusimbuke tujye ku murongo wa 16 haravuga ngo nuko rero ntihakagire ubacira urubanza kubw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa kubw'iminsi mikuru cyangwa kubwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato kuko ibyo ari igicucu kibizaba naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo usanga rero izi nyigisho z'abadayimoni zikomezwa n'imyuka iyobya zidusubiza muri ya mihango bahawe na basekuruza hakarande hanyuma zikatwigisha kuzikomeza kandi noneho izo nyigisho zizana imbaraga kuko zikomezwa n'imyuka iyobya ya myuka twabonye ikorera mu ijuru rya kabiri nk'uko twabinyuzemo rero ubushize twabonye iyo bita fathership ariyo ikurikiza ubutambyi bwa Aroni abantu bamwe runaka nibo bagenewe umurimo wo kugicaniro mu butambyi bwa Aroni ni bene Lewi gusa izo nyigisho z'abadayimoni rero zagabiye ikimeze nk'ubutambyi bwa Aroni ku buryo mu itorero abantu bamwe gusa nibo bakora umurimo wo kugicaniro tuziga kuri ministere 5 muzabona ko umubiri wa Kristo buri wese yahawe ikimugaragaza uwo mwuka kugira ngo umubiri wa Kristo bane nk'ingingo zigirirana zuzuzanya ariko iyo haje inyigisho z'abadayimoni zitoranya mu rugingo rumwe zikarushyira hejuru gukamera nk'ururuta izindi ngingo zose kandi urugingo ruruta izindi zose tutabasha kubaho tudafite mu by'ukuri ni umutwe kandi umutwe ni Kristo izisigaye twese turi ingingo zigirirana muri Kristo ubutambyi bwa Aroni bwasigaye mu bakebwe ntago amategeko ya Mose yahawe abatakebwe yahawe abakebwe inyigisho ya kabiri rero twabonye ni inyigisho yitwa imanisme nayo twayiganiriyeho ntago ndi buyigarukeho ariko yo ni inyigisho ifata ubutumwa bwiza bwose igaplasa umuntu au centre y'ubutumwa bwiza cyangwa ubutumwa bwiza bugasa naho bwagenewe kuzenguruka oturu y'umuntu aho kuzenguruka oturu ya Kristo twabonye rero ko bimwe mu biranga nyine izo nyigisho harimo kubuza kubaka ingo ibindi harimo kubuza ibyo kurya runaka ubonye imyizerere ishingiye ku kintu cyo kubuza ibyo kurya jya uhita umenya ko
ugiye kwinjira mu nyigisho z'abadayimoni kandi izo nyigisho zikomera cyane kuko zikomezwa n'imyuka iyobya. Ntago mvuga ko tugomba kurya ibintu tubonye ibyo ari byo byose, ntago mvuga ko ibyo kurya byose ari byiza ko tubirya, ariko iyo tugeze mu cyitwa doctrine y'ubukristo, doctrine yazanywe na Yesu Kristo yo kwizera, tuyitandukanya na sociologie, tuyitandukanya na philosophie, tuyitandukanya n'izindi science, tuyitandukanya n'izindi nyigisho zose nziza zifite akamaro muri ubu buzima, tukavuga ku kijyanye no kwizera Kristo. Uyu munsi rero ndagira ngo dukomeze, n'ubundi ndaza kuvuga nihuta, Imana ninshoboza ndavuga ku zindi nyigisho ziri. Ndagira ngo dukomeze, ndifuza ko tuvuga ku nyigisho ya gatatu yitwa legalisme, cyangwa se Bibiliya yayise inyigisho za Yezebeli, la doctrine de Jezebel. Iyo usomye mu gitabo cy'ibyahishuwe ibice bibiri uhereye ku murongo nk'uwa 20, Yesu afite itorero abwira Yohana kwandikira, akababwira ngo, akabanza akababwira ibyiza byabo, akagera hasi akavuga ngo, ariko rero mfite icyo nkugaya ngo, nuko wemerera wa mugore Yezebeli wiyita umuhanuzi kazi ngo akigisha ubwoko bwanjye gusambana no kurya inkonorano. Uyu munsi turaza kuvuga ku nyigisho y'ubusambanyi izanywa mu itorero na Yezebeli, wa wundi wiyita umuhanuzi kazi. Muri iri torero hari haravutsemo, ubusanzwe tuzi ko itorero ryubatse ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Iyo bavuze abahanuzi, ni abahanuzi bose bahanuye Kristo kugera kuri Yohana Umubatiza. Intumwa kubera ko arizo zahawe icyo twita la saine doctrine, cyangwa se inyigisho nzima. Ariko imyuka iyobya iyo igiye kuza, inyigisho z'abadayimoni iyo zigiye kuza, zihagurutsa abantu bameze nk'abahanuzi, bagatangira bakagira amayerekwa, bagatangira bakagira amahishurirwa, bakazana indi doctrine tutigishijwe n'intumwa, kandi arizo zahawe la saine doctrine. Nujya kumva, nkunda kubitsindagira, nkavuga ngo itorero rya Kristo ntabwo rijya ritangirira mu mwuka w'ubuhanuzi, iteka ritangirira mu kubwiriza ubutumwa bwiza, abantu bakihana ibyaha, bakavuka ubwa kabiri, bakakira umwuka wera muri bo, umwuka akabaha amategeko y'umwuka. Ijambo riyita itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwa Kristo, kugira ngo ayo mategeko y'umwuka agende abayobora muri byose, kuko abayoborwa n'umwuka wera nibo bana b'Imana. Rero izi nyigisho zikomoka ku myuka y'ubuhanuzi, Bibiliya yizita inyigisho za wa mugore Yezebeli wiyita umuhanuzikazi Dayeri, kuko atari Imana imwita umuhanuzikazi, ahubwo yiyita umuhanuzikazi, kandi agahagurukira mu itorero, itorero ry'abera risanzwe rikomeza inyigisho bahawe n'intumwa, we akazana indi doctrine idasanzwe, doctrine ituruka ku myuka y'ubuhanuzi. Bene data, nta gitorero ryigeze rivukira mu myuka y'ubuhanuzi, keretse itorero ryabyawe na Yezebeli, wa mugore wiyita umuhanuzikazi. Rero Yezebeli hano ahagarariye abantu bose bazana imyuka y'ubuhanuzi, bagashaka ko itorero ryubaka ku myuka y'ubuhanuzi. Muratwihanganira, hari habayeho akabazo biba ngombwa ko tubanza guhindura ibikoresho twakoreshaga, ndetse naho twarimo dukorera bibaye ngombwa ko mpimuka, ariko twakomereza aho twari tugeze. Twari tugeze aho twavugaga ku nyigisho ya gatatu, inyigisho yitwa legalisme, ari nayo nyigisho Bibiliya yita inyigisho ya Yezebeli. Iri torero ry'Itiwatira ryandikiwe amagambo akomeye, rirabwirwa ngo hari icyo nkugaya ngo, nuko ukundira wa mugore Yezebeli. Ubwo urumva kugira ngo bakundire wa mugore Yezebeli, itorero deja ryari rihari, ari iryera, nta kibazo rifite. Kugera umunsi Yezebeli yahagurutse muri bo, Yezebeli ni igishushanyo mvugo, kugira ngo nitwumve icyo gishushanyo mvugo tuzibuke icyo Yezebeli yakoze igihe yari ari mu bwami kwa Ahabu. Ariko ngo iri torero ryakundiraga urya mugore Yezebeli ngo kugira ngo yigishe ubwoko bw'Imana gusambana no kurya intonorano. Ubu busambanyi n'ubushize twigeze kubuvugaho, twerekana abantu Bibiliya yita abantu batari
abatari abo kwizerwa kuko nta sezerano na rimwe bahagararamo kubera ko iyo uhagaze mu masezerano abiri niko Bibiliya itubwira ndaje tuhasome mu Baroma 7 ntago ubu wizerwa mu isezerano rimwe ntuba n'umwizerwa muri indi sezerano bigatuma rero inyigisho za wa mugore Yezebeli zituma abantu bamera nk'abasambanyi kubagabo babiri ndetse no mu masezerano abiri atandukanye ibi bintu iyo usomye uwo bita la grande prostituée cyangwa se maraya ukomeye nawe iyo usomye Bibiliya irapreciza neza ubona ko ngo maraya ukomeye ngo yari yicaye ku misozi 7 ariyo nyine iyo ugiye mu buryo bufatika buri geografike uwo maraya ukomeye wo mu byahishuwe we ni Roma nta gushidikanya ariko aho hasi basobanura ko ngo Yezebeli yaje kubyara abana amaze kubyara abana Imana imuciraho iteka ndetse n'urubyaro rwe musome hariya mu byahishuwe 2 murasanga Imana iciraho Yezebeli ngo kuko Imana yamuhaye uburyo bwo kwihana yanga kwihana amaze kwanga kwihana n'abana be banga kwihana abakurikira inyigisho ze kuko muri ubwo busambanyi yazanye mu itorero yaranabyaye amaze kubyara abakurikira inyigisho ze nabo banze kwihana ariko Imana iravuga ngo niza izamuhana ndetse izamuhana n'urubyaro rwe rwose ahabo ntihazongera kuboneka rero uyu maraya ukomeye nk'uko Bibiliya ibitubwira mu gitabo cy'Abaroma niho tugiye gusoma ibice 7 ni umuntu udahagarara mu isezerano rimwe ahubwo avanga amasezerano iyo Roma tuvuze witegereje uburyo yatangiranye ubutambyi bwa Aroni niho hantu byatangiye binapfira aho kugira ngo itangirire kuri Kristo nk'urufatiro itangirira mu bintu ubuyobe bujya kwinjira mu kiliziya habayeho ikintu cyo kuvanga amasezerano menshi cyane hazamo ubutambyi bwa Aroni hazamo imana z'i Roma zari zisanzwe hazamo ibigirwamana byose birabatizwa byinjizwa mu kiliziya ari amastati ariko maraya ukomeye aza kubyara abana benshi bagiye batandukanye nabo nka nyina ubabyara batazi guhagarara mu isezerano rimwe yenda hari igihe badahagarara muri menshi icyarimwe ariko bakaba bahagaze mu masezerano arenze rimwe 2, 3, 4 gutyo rero ntago Kristo dushobora kumubangikanya ntago isezerano duhagazemo rikomezwa n'amaraso ya Yesu dushobora kuribangikanya n'irindi sezerano niyo ryaba ryahawe Mose ryakomezwaga n'amaraso y'inyamaswa Abaroma ibice 7 ndahera ku murongo wa mbere mbese bene data muzi amategeko ntimuzi yuko amategeko atwara umuntu gusa akiriho nicyo gituma amategeko ahambira umugore ku mugabo we akiriho ariko iyo umugabo amaze gupfa umugore aba ahambuwe ku mategeko y'umugabo we nuko rero nicyo gituma iyo umugabo we akiriho niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyi kazi nibuke turi kuvuga ku nyigisho y'abadayimoni inyigisho ya wa mugore witwa Yezebeli wiyita umuhanuzi kazi wigishije ubwoko bw'Imana gusambana ahangaha baravuze ngo turi ku murongo wa 3 nuko rero nicyo gituma iyo umugabo wakiriho niba abaye uwundi mugabo yitwa umusambanyi kazi ariko iyo umugabo wapfuye ntaba gitegekwa n'ayo mategeko nicyo gituma ataba umusambanyi kazi naho yacyurwa n'undi mugabo murongo wa 4 nuko rero bene data niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo mu yandi magambo ubw'umubiri wa Kristo wapfaga natwe twapfanye nawo ku mategeko ngo nuko rero bene data niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo kugira ngo mubone uko muba abundi ariwe wa wundi wazutse mubone no kwerera Imana imbuto ndawusubiramo uyu murongo nuko rero bene data abo yabwiraga n'Abaroma bavutse ubwa 2 igihe i Roma hajyaga hivangamo ubutumwa buzanywe n'Abayahudi muzabibona agerageza kubasobanurira itandukaniro ry'ubuntu n'amategeko ariko uru ruvange rumaze kuza agerageza kubasobanurira ababwira ngo nuko rero bene data
bene data nabavutse ubwa kabiri nuko rero bene data niko namwe mwapfuye ku mategeko kubw'umubiri wa Kristo kugira ngo mubone uko muba abundi ari we wa wundi wazutse mubone no kwerera imana imbuto abantu batemera ko turi muri indi sezerano ridafite aho rihuriye n'isezerano rya kera bazadufashe gusobanura iki kintu Pawulo yavuze ngo niko namwe mwapfuye ku mategeko kugira ngo mubone uko muba abundi kuko ntibyashobokaga ko twinjira muri indi sezerano kandi tukiri mu isezerano ry'amategeko oya byabaye ngombwa ko kugira ngo twinjire muri indi sezerano tutabaye abasambanyi nuko twagombaga kubanza gupfa ku isezerano rya mbere iryo sezerano rya mbere ni isezerano ry'amategeko arababwira ngo niko namwe mwapfuye ku mategeko kugira ngo mubone uko namwe muba abundi ikibazo mu isezerano rishya ahantu henshi tugenda tubona ijambo amategeko rigaruka hanyuma iryo jambo abantu bari muri legalisme iyo bumvise amategeko bo bahita basubiriyo ku bisate by'amabuye ariko umva ubuhanuzi buvuga isezerano rishya muri Yeremiya igice cya 31 wumve isezerano rishya twasezeranijwe ryasabaga ko tubanza gupfa ku mategeko kugira ngo tutaba abasambanyi nituryinjiramo maze tukabona kuryinjiramo tubaye abundi tutakiraba amategeko tutakiraba ibi bisate by'amabuye ahubwo isezerano rishya twasezeranijwe ni muri Yeremiya ibice byaho 31 ibice 31 ndahera ku murongo wa 31 haravuga ngo Uwiteka aravuga ati dore iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda ridakurikije isezerano nasezeranye na basekuruza umunsi nabafataga ukuboko nkabakura mu gihugu cya Egiputa iri sezerano rishya ntago riza rikurikije rya rindi iryo ni irindi rishya ridafite aho rihuriye n'iri ngiri iryo bari bafite iryo iryahawe basekuruza ubwo Imana yabafataga ukuboko ibakura muri Egiputa hanyuma ngo rya sezerano ryanjye bararyishe nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye hagarutsemo ikintu cy'urushako hagarutsemo ahantu hose uzasanga Imana ikoresha ijambo isezerano ni ukuvuga ko Imana ibibaye nk'umugabo w'ubwo bwoko noneho yashimye kutwihishurira muri Kristo Yesu mu isezerano rishya kugira ngo tuvemo umugeni wa Kristo ntabwo Imana ikiri Imana y'ubwoko bwakebwe ahubwo ubu ni Imana y'umugeni witegura gusanganira umukwe isezerano rya kera ryahawe abakebwe rigakomezwa n'ikimenyetso cyo gukebwa rigahamwa n'ikimenyetso cy'umunsi witwaga umunsi w'isabato ariko ibyo bimenyetso byombi byari ibimenyetso bishushanya gukebwa ko mu mitima twendaga kuzakebwa n'ikiruhuko Yesu yaratubwiye ngo abarushye n'abaremerewe muze mu nsange ndabaruhura ikiruhuko Yesu yaragiye kuduha mu mitima yacu kugira ngo turekeraho kuruhuka umunsi umwe gusa ahubwo tube mu kiruhuko cy'iteka muri Kristo Yesu tubeho noneho mu isabato iri perimana isezerano rishya twasezeranijwe ntiryari rikiri iryo kurangwa n'ikimenyetso cyo gukebwa kw'imibiri ahubwo ryagombaga kurangwa n'ikimenyetso cyo gukebwa kw'imitima ntiryari rikiri iryo kurangwa n'ikimenyetso cyo kuruhuka ku munsi ryari iryo kurangwa n'ikimenyetso cyo kuruhuka mu mitima hanyuma iryo sezerano tukarihamirizwa n'umwuka wera uza mu buzima bwacu umuntu wese wo muri twe agahabwa ikimugaragaza uwo mwuka hanyuma ngo rya sezerano ryanjye bararyishe nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye ni ku Uwiteka avuga ariko 33 isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ngiri niko Uwiteka avuga ngo nzashyira amategeko yanjye mu nda yabo kandi mu mitima yabo niho nzayandika nzaba Imana yabo nabo bazaba ubwoko bwanjye iri jambo ryo gushyira amategeko y'Imana mu nda zacu rihise rinyibutsa ijambo Yesu yavuze ngo
unyizera wese imigezi y'amazi y'ubugingo izajya idudubiza iva mu nda ye. Kubera iki se? Kubera ko ntago tukiri mu mategeko y'inyuguti, ahubwo duhawe amategeko mashya y'umwuka. Ngo Yohana niba bivuze neza ngo ibyo yabivuze yerekeza umwuka wera abamwizera bendaga kuzahabwa. Uwo mwuka uza, iyo migezi y'amazi izadudubiza iva mu nda yabo, ni umwuka wera. Ngo yabivuze yerekeje ku mwuka wera abamwizera bari bagiye kuzahabwa. Iyo usomye mu gitabo cy'Abaroma, ndagaruka mu Baroma n'ubundi igice cya 8, nsomye umurongo wa mbere, haravuga ngo nuko rero abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko amategeko, ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere zacu, Imana yabishoboje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kuba igitambo cy'ibyaha, icira ibyaha bya kamereho iteka. Nashakaga iri jambo rivuga ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo, iryo ni itegeko rishyashya, ngo ryambatuye irindi tegeko ry'ububata bw'amategeko ry'ububata, ryambatuye irindi tegeko ry'ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kubera ko amategeko yose ya Mose, impamvu Pawulo yakunze kuyita amategeko y'ibyaha nuko ariyo yamenyeshaga abantu ibyaha, kandi bya byaha ntibahe uburyo bwo kubi, ayo mategeko ntabaha uburyo bwo kubinesha, bityo ibyaha bikabazanira urupfu, kuko ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Ikibazo rero, aba bantu bakurikiza inyigisho z'uyu mugore Yezebeli wita umuhanuzikazi, ndumva kare nari navuze nti Yezebeli ahagarariye inyigisho zose ziza zidaturutse mu nyigisho nzima twahawe n'intumwa, zidaturutse mu nyigisho nzima Kristo yigishije abigishwa be, ahubwo ziturutse ku myuka y'ubuhanuzi. Umuntu akajya mu iyerekwa agahanura, akikubita mu ijuru iminsi ibiri, akaza atubwira ati jyewe nabonye ahantu harunze abantu batatanze icyacumi bari gushya bakongutse. Urumva ahantu harimo adusubiza hirya iriya muri ya masezerano, muri rya sezerano Imana yasezeranye na ba sogokuruza ubwo yabafataga ukuboko ibakuye muri Egiputa. Ariko Imana yarirahiriye Yeremiya 31 ngo isezerano ryanjye bararyishe, ngo nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye, ngo nicyo gituma nzabaha isezerano rishya, aho ntazongera kubandikira amategeko, ahubwo nzayandika mu nda yabo. Yesu araza dusobanurira iryo jambo ngo imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda yabo, ngo kandi ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera abamwizera bendaga kuzahabwa. Rero aba bene data iyo basomye ahantu hose handitswe itegeko bahita bumva ko ni ya mategeko yahawe Mose, kandi mu gice cya 8 cy'Abaroma badusobanuriye neza ko twahawe irindi tegeko, itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryo muri Kristo. Ni naho Yesu akomeza kuvuga ngo umuntu nankunda azitondera amategeko yanjye. None se amategeko ya Yesu ni ayahe? Yesu ko hari amategeko yadusigiye, ariko kugira ngo umenye amategeko ya Yesu, kubera ko atayanditse ku bisate by'amabuye, biragusaba kuvuka ubwa kabiri, umwami Yesu akayandika mu nda yawe. Hari ayo yandikishije, hari ayo tuzi ngo ni mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza. Iyo twasubiye mu isezerano rya kera, ibyo kugenda byo ntibiba birimo. Wibuke mu isezerano rya kera, ahubwo dusabwa kutagira imigenderanire n'andi moko n'andi mahanga. Dusabwa kubaho tumeze nk'abirinda ayo mahanga ngo atatwe influencer. Ariko mu mategeko ya Yesu ho, kuko azi icyo yashyize muri twebwe, ahubwo atwohereza gusanga ya mahanga kugira ngo tuyabwire ubutumwa bwiza, kuko yaduhaye imbaraga noneho zo kuyinfluensa. Urumva ahantu ibyo bintu bibiri bitandukaniye. Rero nusoma amategeko ya Yesu,
ukumva ntago urimo wumva ayo mategeko ujye usaba Imana uvuka ubwa kabiri kugira ngo amategeko ye yandikwe mu nda yawe ntugakomeze kujya gushakisha ku bisate by'amabuye kuko amategeko ya Kristo yanditswe mu nda zacu amategeko amwe namwe muyo yandikishije haraho yavuze ngo nuko ndabaha itegeko rishya ngo mukundane nkuko nabakunze ngo kuko ari cyo bazabamenyeraho yuko muri abigishwa banjye kuki wumva amategeko ya Kristo ugasubira gushaka muri rya sezerano basogokuruza bishe kandi mu isezerano Kristo yaduhaye harimo amategeko ayo yandikishije akomeza no gusilinga mu nda zacu akomeza no gusilinga ku mitima yacu akayahamiriza ari icyo kintu tugomba gukora n'icyo yadusigiye mu isi n'ukugira ngo tuvuge iby'ubwami bw'Imana bwenda kuza ikibazo rero iyo twahagaze mu masezerano abiri bituma tubura nta na hamwe tuba bizerwa amategeko ya Mose ntabwo tuyubahiriza yose dukura mu itegeko rimwe tukarihagararaho n'umuntu urivuza ukundi mukaba mwabipfa ariko atari uko Pawulo yigishije iryo tegeko atari uko intumwa zera za Yesu zigishije iryo tegeko ahubwo ari uko haje umuhanuzi arabyerekwa arabihishurirwa nyuma y'ibinyejana ntazi umubare itorero ririho abera bariho badafite iryo tegeko hanyuma umwuka w'ubuhanuzi tudenkuramanuka itegeko riba rigeza aho ngaho abantu bahita neza bahagarara muri uyu mwuka wa Yezebeli nk'uko twasomye muri byahishuwe igice cya kabiri nyine hariya ku itorero ry'ituwatira bananirwa kuba bizerwa bamera nk'abasambanyi mu masezerano yombi ari kwa Mose ntibabyubahiriza byose ntiwababwira ibyo gutamba ibitambo byo bakubwira ko byasohoye ntiwababwira hari n'uwigeze kumbwira ngo ari amategeko icumi ngo niyakomeye ngo andi yose ngo yari amategeko y'imihango n'imigenzo ngo ariko ngo ugitinya amategeko yanditswe n'urutoki rw'Imana Beneda ari amategeko nimwibuka ko bayaherewe mu butayu wagira ngo bayandike kuki kubibabi wagira ngo bayandike hehe handi hatari ku bisate by'amabuye none se niba ari yari yo mategeko akomeye ugira ngo isodomu ni gomora harimbuwe nuko babeshye harimbuwe nuko se basambanye harimbuwe se nuko bishe isabato isodomu ni gomora bari harimbuwe n'ibindi byitwa ibizira ntago harimbuwe n'ibyaha ibyaha Imana irihangana kugira ngo irebe ko abantu bakizwa ariko iyo tugeze ku bizira les abominations la biba bigeze ku bintu Imana yanga urunuka bya bindi itabasha nayo kwihanganira igihe kirekire niyo mpamvu ininewe hatumweho niyo mpamvu isodomu ni gomora hatumweho usoma ibyo kwa Loti Loti abamarayika baraje abagabo baza gukomanga ngo twabonye abagabo binjiraho kuko ubusambanyi bari barasambanye bagera kuri nivo batakifuza no gusambana bisanzwe ahubwo bari bageze noneho mu bizira bya bindi Imana itihanganira bya bindi Imana irebe ikanukirwa ikavuga iti ibyo ntibyihanganirwa none se ibyaha n'ibizira ni iki gikomeye niba yo tugomba guhagararamo ari ayanditswe ku bisate by'amabuye koko niba ayo tugomba gukomeza ari ayanditswe ku bisate by'amabuye ntiwibuka ko bava muri Egiputa bari batuye Gosheni batuye ukwabo ntabwo bari baragize influence nini cyane y'abanyegiputa kuko n'umunyegiputa wazaga gushaka muri bo baramwakiraga akajya kuba Gosheni akakirwa mu muryango w'abana ba Isirayeli nta influence z'abanyegiputa nyinshi bari bafite bityo Imana amategeko yabahaye mu butayu yarajyanye n'amategeko bari bakeneye bakiri mu butayu biriya bizira ntabyo bari bazi donc ariko bagiye kwambuka Yorodani mbere yuko binjira muri Kanani Imana ibaha amategeko noneho ajyanye n'ubwoko bagiye kubamo kugira ngo bamenye uko birinda bativanga nabyo ubundi tuzi ko bimwe mu bintu bizira ni biriya bintu nyine
bagiye bakora bivanga n'abanyamahanga kurya intonorano bitari mu mategeko icumi gucisha abana babo mu miriro ibintu by'ubupfumu ibintu by'ubushitsi ariko ibyo kuko bari bagiye kubisanga I Kanani byabaye ngombwa ko habaho gutegeka kwa kabiri mbere yuko binjira noneho mu gihugu kirimo ibyaha bagiye kuhasanga naho amategeko ya mbere Imana yabahaye yarajyanye naho bari bari nuko biriya byaha batari bubikorere haya nta nibyo bari bazi izi influence ntazo bari baragize rero ikibazo kiba muri legalisme nuko abantu bayihagazemo ikintu cyose kivuga itegeko cyangwa amategeko muri Nouveau Testament bo bahita biyumvira amategeko ya Mose kubera iki se kubera ko itegeko ry'umwuka wo mu bugingo w'ubugingo ryo muri Kristo ritarandikwa mu nda zabo itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryo muri Kristo nirimara kwandikwa mu nda yawe uzamenya ko twahawe amategeko ya Kristo hari amategeko y'umwami twahawe ndetse nunasoma muri Nouveau Testament ubwawe uzagenda wiboneramo amategeko Kristo yagiye adusigira reka kugira ngo dusoze iyi legalisme navuze ku itegeko rishya ari ryo tegeko ryo gukundana nk'uko Yesu yadukunze navuze kuri Great Commission ari yo kujya mu mahanga yose tubwiriza ubutumwa bwiza mu Baroma 10 umurongo wa kane haravuga ngo kuko Kristo ari we amategeko asohoraho kandi ni uhesha uwizera wese mu gifaransa baravuga ngo Christ c'est l'accomplissement de la loi n'umwuzuro w'amategeko niwe amategeko yose asohoraho kuko amategeko yose niwe yavugagaho hanyuma iyo uri muri Kristo Yesu uba noneho wakiriye iryo tegeko rishya rya Kristo noneho wongeye kwambara Kristo ukambara Kristo Kristo akaguhindukira gukiranuka kw'Imana ukagenda uyoborwa n'umwuka muri byose kuko abayoborwa n'umwuka nibo bana b'Imana bajya babaza ngo ariko se nkuko muvuga ngo tureke ngo amategeko runaka ngo ubu ngo twigisha abantu gusambana none se Kristo arasambana niba umwuka w'Imana akuyobora muri byose urumva Kristo uzamwinjirana muri lodge ukiyambura imyenda umushyize urumva Kristo uzamwinjirana muri banke ugatera gatari n'umushyize niba ukibasha gukora ibisa bityo nuko nta tegeko ry'umwuka w'ubugingo ryo muri Kristo ryigeze ryandikwa ku mutima wawe Abagalatiya ibice bitatu kuva ku murongo wa cumi haravuga ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese udahirimbanira ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko ngo abikore biragaragara yuko ari nta muntu utsindishirizwa n'amategeko imbere y'Imana kuko ukiranuka azabeshwaho no kwizera nyamara amategeko ntagira icyo ahuriyeho no kwizera ariko rero uyakomeza azabeshwaho nayo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti kugira ngo umugisha wa Abrahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo kwizera kubone uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe ndumva iki cyanditswe ari cyo twasorezaho kuri iyi nyigisho ya legalisme ngira ngo yenda mvuge nti legalisme ni inyigisho y'ubusambanyi bwa Yezebeli ni inyigisho ikomezwa n'imyuka y'ubuhanuzi ni inyigisho igihe cyose abazana bene izo nyigisho ntago bajye batandukana no kuba bazeretswe ntago bajye batandukana no kuba bagize ihishurirwa bamwe nko mu matorero y'ububyutse bwo bajya banabyumvikana n'abapasiteri bagapanga bati wowe uzahanure ko weretswe umaze iminsi ngahe cyangwa se koko akaba amaze iminsi kuvuga ku iyerekwa afite wazajya kumva ukumva yenseyemo ko yabonye nk'ahantu hari abantu badatanga icyacumi ariko ugasanga ibi byanditswe byose bagenda babisimbuka
babisimbuka babisimbuka birengagiza ko barimo bahindura abantu ibivume kuko ijambo ry'Imana riravuga ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume Abagalatiya 3:10 niba wumva wiringira kuzakizwa nuko watanze icya 10 Bibiliya irakwita ikivume kuko aho kwiringira Kristo uri muri iringira ikindi ntago Kristo ngo yaradupfiriye kugira ngo atubature ku muvumo w'amategeko kera najyaga numva batwigisha ku cya 10 cyane cyane nicyo nkunze kuvuga kuko nicyo natukiwe bihagije icya 10 naragitukiwe bien bihagije ariko ijambo ry'Imana ryarambiye mu Baroma igice cya mbere riravuga ngo ndumva ari 18 ngo umujinya w'Imana uhishurwa uva mu ijuru ngo uhishuriwe ubugome bw'abantu ngo mu gifaransa niho bisobanuka neza ngo l'impiété d'homme ngo qui garde la vérité de Dieu captive ngo umujinya urahishurwa ngo uhishuri wabo bantu bafata ukuri kw'Imana bakagufungirana bakakugarida bakakubika nk'ukuroko kandi barakumenye ariko mu Batesalonike ijambo ry'Imana riratubwira ngo ntago tubikiye umujinya w'Imana nyamara abamenye ukuri bagahishuko kuri yenda ngo batiteranya n'amadini yabo batiteranya nandi abobo bazasogongera ku nzabya zirindwi z'umujinya w'Imana nuko iryo jambo rivuga mu Baroma 1 ndumva ari 18 ntago mpibuka neza ariko ugasanga haje bene iryo yerekwa kuko ntago iyerekwa rishobora kuza rivuguruza ibyanditswe ntibishoboka ugasanga iryo yerekwa ni umusomera ikiri jambo rivuga ntari bubashe kubigusobanurira akubwira ati icyo nzi cyo jyewe neretswe ibi niba utabyemera ni akazi kawe ariko ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose ni ibivume ngo kuko handitswe ngo havumwe umuntu udahirimbanira ibiri mu gitabo cy'amategeko byose ngo abisohoze hari n'ahandi Pawulo avuga ngo iyo usohoje amategeko yose ugatsitara kuri rimwe ubuyishe yose ngo kuko wavuze ikini nawe wavuze kiriya Pawulo yaranditse aravuga ngo ntihakagire umuntu bacira urubanza reka bari cyo cyanditswe dusorezaho Abakolosayi ibice 2 nagahereye ku 8 ariko reka mpite mfata 16 ngo nuko rero ntihakagire umuntu ubacira urubanza kubw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa kubw'iminsi mikuru cyangwa kubwo kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato kuko ibyo ari igicucu kibizaba naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo bene data nk'iyo usomye iri jambo hari enigma irimo hari ikintu kidasobanutse kirimo cyo kujya gushakisha no kujya gusaba irindi hishurirwa ntihakagire umuntu ugucira urubanza kubera iminsi kubera ibiryo kubera biriya kubera ibyo ngibyo ngo kuko ibyo ngibyo ni igicucu kibigomba kuba naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo Imana yo mu ijuru idufashe duharanire kugira ngo tubabera muri Kristo Yesu aho gupfa ibintu bitaturutse mu nyigisho z'intumwa bitaturutse ku nyigisho za Kristo ubwe ahubwo byaturutse nyine mu myuka y'ubuhanuzi ibyo bintu bikomeye gutyo wumva bizaturimbuza bishoboka gute ko intumwa zitabyensistagaho kugira ngo tubibeho bishoboka bite ko Kristo atabitsindagiraga kugira ngo tutazarimbuka kandi yaraje kudukiza kurimbuka kw'iteka Imana rero idufashe iduhe ubwenge iduhe kumva ijambo ariko nyine izi nyigisho abazikomeza birumvikana nta kintu wabihinduraho kuko Bibiliya ivuga neza yuko kugeza n'uyu munsi isezerano rya kera riri gusomwa ngo abarisoma baba bagifite cya gitwikirizo rero ku bantu wa mwenda utigeze utabukamo ngo icyo gitwikirizo noneho kiri ku mitima yabo icyo ni icyanditswe si uri kubivuga nta kintu nta manza twagirana ngo hari icyo byahindura nuko ibintu bimeze nyine igitwikirizo kiracyariho niko Bibiliya ivuga ubwo Imana izabishima kikavaho abantu ahari bazemera batsindishirizwe no kwizera umwami Yesu ariko kubakunda kuzaboneka ku mwami Yesu bose kandi batari abafana b'umuntu runaka kubera ko twabonye mu nyigisho ya mbere twabonye ko inyigisho ya mbere y'ubuyobe iriya ya fathership
Kristo aba ari aha ariko hariho n'urundi rufatiro. Niba mwene data ugiye kwinjira mu idini ugasanga uvugwa ntago ari Kristo gusa, hari Kristo n'undi, hari Kristo na kanaka. Donc abakoreye Imana muri uwo murimo bo bose ntibangana, ahubwo ni Kristo, ariko iruhande rwa Kristo hari kanaka, nta rundi rufatiro. Niryo jambo twasomye mu Bakorinto ba mbere ibice bitatu, nta rundi rufatiro dushobora gushyiraho uretse urwashyizweho ari rwo Kristo Yesu. Iyo haje urufatiro rwa kabiri ruba ruje gusenya, ruba ruje kwamvuta, ruba ruje kuzambya ubutumwa bwiza, bityo abayobotse rwa rufatiro ugasanga nabo babigendeyemo. Izi nyigisho rero zirakomera nyine, kuko hari imyuka iyobya, imyuka yagiye izana ubwo buhanuzi irazikomeza, ikazikomeza ku buryo zigira imbaraga, umuntu mukaba yakwanga akakubera umwanzi juste kuko utemera itegeko runaka ashaka kugushyiraho. Bakaba batwirukana mu nsengero kuko wavuze ko gutanga icyacumi atari itegeko. Ariko nyine niba hari imyuka iyobya irimo ikomeza izo nyigisho, n'ubutumwa bwiza bwa Kristo buzakomeza iteka gukomezwa n'umwuka wera w'Imana, kandi abakunda kuzaboneka kwe bose byanze bikunze mu buryo bumwe cyangwa ubundi, nabo baba bazi mu mitima yabo yuko hari ahantu bibeshya, hari ahantu se babivanga cyangwa se ari ugutsimbarara, kuko ibyanditswe biri very very clear. Utagiye gushakira mu isezerano rya kera, kuko twabonye ko isezerano rya kera ryahawe abakebwe, naho isezerano rishya ryahawe abatakebwe n'abakebwe. Niko dusomye rega mu Baroma ibicumunani uriya murongo dusorejeho, uriya murongo dusorejeho mu Baroma ibicumi nani, reka nongere nkurebe. Niko dusomye haravuga ngo kugira ngo agakiza kagere no ku banyamahanga bagaheshejwe no kwizera Kristo Yesu, kuko ayo mategeko yo ntiyabashaga kugera ku banyamahanga. Oya, ayo mategeko yari yaragenewe abakebwe, ryari isezerano ryahawe Aburahamu n'urubyaro ruzamukomokaho. Kandi kuko Yesu yari ataraza, twe twari tutaraba urubyaro rwa Aburahamu. Twebwe abanyamahanga twabaye urubyaro rwa Aburahamu kubwo kwizera umwami Yesu. Rero ntago urubyaro rwa Aburahamu rwadukonsideraga nka bene wabo. Oya, urubyaro rwa Aburahamu abantu bakebwe bari barahawe isezerano rikomezwa n'ariya mategeko. Ariko natwe tuvutse ubwa kabiri duhabwa isezerano rishyashya rikomezwa na Kristo ubwe, ry'amategeko yandikwa mu nda yacu. Rero iyo niyo nyigisho yitwa legalisme, ni inyigisho ishaka kugenda itoragura mu mategeko y'Imana, nk'utora ibishyimbo ugatoramo akantu kamwe ukazana, undi agatoramo kamwe akazana, buri wese agenda azana ke. Ubu ngubu hagezweho ibyitwa amategeko yo kubaka igicaniro. Iyo akubwiye kubaka igicaniro, ubwo ni ukuvuga ngo zana nyine, urabyumva, zana amafaranga kugira ngo agusengere. Hari ibyo namwe mujya mwumva, naho ngaho hari skendo mperutse kuhumva mu Rwanda, ni ibintu biteye ubwoba. Hari andi mategeko yaje yitwa gutanga isaka wawe. Bene data, k'ubutambyi bwahindutse, ni gute umuntu akubwira gutanga isaka wawe ukagenda ukikokora? Rimwe na rimwe ubikora n'uwo mwashakanye atabizi, kuko mubiganiriyeho mwakumva hari ikintu kitagenda. Ariko kubera ko izi nyigisho z'ubuyobe ziba zinakomezwa nyine n'imyuka iyobya, ubumeze nk'uri suza mvutuma, ubumeze nk'uri nawe uri gukora ibintu utari gushyikira, ugasanga abantu barazana amazu ngo baratanga isaka wabo, barazana amamodoka ngo baratanga isaka wabo. Bene data, tureke kubangikanya Kristo n'abashinze amadini yacu, tureke kubangikanya Kristo n'abacuruzi bo mu rusengero bashaka kumuriraho, bigatuma buri wese yizanira iryo tegeko, kandi ashobora kuridefanda arega mu byanditswe bikemera, kubera ko ngo kugeza n'uyu munsi y'isezerano rya kera risomwa. Warabizi ko narisoma bya bitwikirizo birahita bitwikira imitima, bityo ashuka abantu ibyo ashaka bacurika bacurukure. Ariko mwibuke ko iri sezerano rya kera twararyandikiwe kugira ngo tumenye uburyo Imana yagendanye n'abatubanjirije, tumenye gukora kw'Imana n'imirimo yayo myiza. Ariko iri sezerano ni iry'abakebwe,
iri sezerano si iry'abatarakebwe. Ushaka kuba muri iri sezerano, ahantu hambere ugomba gutangirira ni ukujya gukebwa niba uri umugabo, ahantu hambere ugomba gutangirira ni ukujya gutamba ibitambo, kuko rikomezwa n'amaraso y'inyamaswa, ntabwo rikomezwa n'amaraso ya Kristo Yesu. Ndumva iri ngiri twarisoreza aha ngaha. Hanyuma tukajya ku nyigisho ya kane, nayo iri gukora ibara igeza abantu ahantu habi, ariko nizera neza ko Umwami Imana azayihagurukira, kandi o finali Kristo azanesha abana b'ubugingo bazasohoka muri iyi Babuloni, muri izi nyigisho. Erega iyo tuvuga Babuloni, ni ibi bintu byose byinjiye mu itorero bije mu bundi buryo bitanyuze mu butumwa bwiza. Iyindi nyigisho rero ikurikiyeho, nayo iri gukora dega ikomeye cyane, ni inyigisho yitwa ubuntu busaze. Bwabaye bwinshi bugeraho burasaga, buruzura ni bwinshi cyane. Ubuntu bw'Imana butuma abantu bashobora gukizwa, barangiza bakibera mu byaha, bagakomeza kubaho uko bishakiye. Ubwo buntu butangaje, inyigisho y'abadayimoni. Ndumva niba mwarabonye video nabahaye ubushize irimo agatradiction k'umugabo wiyita Kristo, mwabonye ukuntu uriya mugabo yigisha abantu ko nta yindi paradizo, ngo hano bari ni muri paradizo deja, nta kindi bategereje ngo iyo wamaze kumwizera nta cyaha kiriho, nta ibintu byose, niyo urwaye ahita gukorera igitangaza, nta kibazo gihari mu buntu butangaje. Mbese twarakijijwe mu buntu butangaje, bizera ko ngo twakijijwe rimwe, ngo Yesu yishyuye ibyaha twakoze, ibyo dukora n'ibyo tuzakora. Ndetse mu buntu butangaje bajya banahamya ko kwicuza cyangwa se repentance, kwicara ugasaba Imana imbabazi mu gihe wakosheje, bavuga ko ari ugupfobya umurimo Kristo yashohoje. Naho ngaho bageze. Ariko reka tubanze dusome iri jambo riri mu Baroma. Iri ntago turi buyitindeho cyane, kuko abantu benshi barayizi, bamaze no kumva ko ari inyigisho y'abadayimoni. Abantu bumva ko kuba twarakijijwe ku bw'ubuntu bitwemerera gukomeza kubaho uko twebwe dushatse. Kandi turi Pawulo yigeze kuvuga ngo iyo ngeze mu badafite amategeko, ngo nitwara nk'udafite amategeko, ngo kugira ngo nganye abadafite amategeko, ngo nubwo njye mfite amategeko ya Kristo muri njye. Ntabwo turi les sans loi, ntabwo turi abantu batagira itegeko mu buzima bwacu, ahubwo itegeko ry'umwuka w'ubugingo ryo muri Kristo, iryo ngiryo rituye muri twe, kandi iryo ngiryo riratuyobora. Ndetse na ya mategeko Imana yasezeranije izandika mu nda zacu. None se ayo mategeko ko hari ibyo atuyoboramo, ni gute noneho wavuga ngo ngiye kubaho uko nshaka, niba ubuntu bw'Imana twahawe bwaratubatuye mu bubata bw'amategeko yatuzaniraga urupfu? Ahubwo dukwiye kubaho. Yesu yigeze kubabwira ngo ndababwiza ukuri yuko gukiranuka kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi n'abafarisayo, ntimuzinjira mu bwami bw'Imana. Bariya abantu bitonderaga amategeko, uzasome ahantu Yesu yari arimo ababwira, ndumva ari muri Matayo 23, ahantu yari arimo ababwira ibintu byose bakora, ukabona amategeko bazi kuyakiranukamo pe. Yesu yarangiza ngo nimutabarusha rero, kuko twebwe abavutse ubwa kabiri noneho twambaye Kristo. Ni nako ijambo ry'Imana rivuga ngo nitwambare Kristo, imbuto za Kristo ziba arizo zitubonekaho. None se ni gute kandi twamara kuvuka ubwa kabiri tukabaturwa mu bubata bw'ibyaha, tukongera tugasubira mu bubata bw'ibyaha nanone? Kubera ko Kristo yatubatuye mu bubata bw'umwijima kugira ngo twinjize mu bubata bw'umucyo. Turi abana b'umucyo, ntabwo ubundi umuntu yaremewe kubaho ati mu buryo bw'umwuka yigenga. Oya, niba utari kugengwa n'umwuka w'Imana, hari undi mwuka ukugenga, byanze bikunze, nuko bigenda, nuko bikora. Ariko Pawulo yarabandikiye arababaza Abaroma 6 uhereye ku murongo wa mbere ngo nuko tuvuge iki? Dukomeze gukora ibyaha ngo ubuntu busage ntibikabeho? Mbese twebwe abapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute? Ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe? Umurongo wa kane, nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe, kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese,
abari nako natwe tugendera mu bugingo bushya umwami Imana duhana umugisha ntago umuntu wapfuye kubyaha byakunda ko aramira muri byo ahubwo abo ni abantu batavutse ubwa kabiri bifuza kuza gusangira iby'umwuka n'imigisha yo mu gakiza k'Imana n'abavutse ubwa kabiri rero ibyo bintu ntibishoboka ugomba guhitamo ubwamubarizwamo niba waravutse ubwa kabiri emera kugendana na Kristo aba bantu rero ni ba bantu bazi ko agakiza karangirira mu gutsindishirizwa ariko agakiza iyo uvutse bwa kabiri nta twakijijwe ku bw'ubuntu nta kintu twakoze ngo dukizwe uretse kuba twaratewe agahinda n'ibyaha byacu tugashaka uwadukuraho uwo mutwaro tugasanga umwami Yesu yishyuye ikiguzi aratubatura mu bubata bw'ibyaha aratujustifia adutsindishiriza ntacyo dukoze ariko umwami Yesu yadutsindishirije kugira ngo twinjire noneho mu gakiza kitwa sanctification twarakijijwe par la justification uyu munsi turi gukizwa muri sanctification kwezwa tugenda turwana tunesha imirimo ya kamere kugira ngo tuzagere kuri perfection ku kigero gishyitse cy'igihagararo cya Kristo kugutunganywa rwose niba mwibuka Pawulo asezera Timoteyo yaramubwiye ngo ubumaze kumera nk'ibisukwa ku gicaniro yaramaze kugenda muri izi etape yaratsindishirijwe yinjira mu buzima bwo kwezwa arwana na kamere agera ahantu yumva amaze gutunganywa rwose ariko yaragitegereje agakiza nguko uko agakiza gateye Yesu yaravuze muri Luka ngo nimubona ibyo ngibyo ngo muzubure amaso murebe mu kirere ngo kuko agakiza kanyu kazaba kabegereye bene data turacyategereje agakiza k'uyu mubiri tukabaturwa muri uyu mubiri w'intege nke tukabwa ako gakiza kitwa guhabwa ubwiza la glorification rero ntabwo ushobora kuvuka ngo uvuge ngo ubwo buzima ni ukuvuka birarangiye oya iyo uvutse ubutsindishirije ariko ukeneye kunywa amata y'umwuka adafunguye kugira ngo agukuze akugeze ku gakiza twatsindishirijwe n'amaraso ya Kristo ariko twezwa n'ijambo ry'Imana tugatunganywa n'imibabaro hanyuma tukazasohora mu bwiza nyuma yuko tumaze kunesha ijambo rihora rivuga ngo unesha unesha ni uzagira utya ni uzarya ku giti cy'ubugingo ni we nzandika sinzasiba na gati izina rye mu gitabo cy'ubugingo unesha uwatsindishirijwe akabaho mu kwezwa agatunganywa rwose ubundi akazahabwa ubwiza hamwe na Kristo Yesu ngo kuko ubwo azaboneka uko azasa niko natwe uko azabasa niko natwe tuzasa ndagira ngo kuri iyi nyigisho dusoreze mu rwandiko rwa Tito Tito ndasoma ibice bibiri ni naho duhita dusoreza ubundi tuzakomeze ku zindi nyigisho zisigaye Tito ibice byaho bibiri umurongo wa 11 haravuga ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse butwigisha umva 12 bwarabonetse pe ubuntu busaze butangaje ubwo bavuga bwarabonetse ariko se bwabonekeye iki akamaro kabwo nakahe umva rero icyo bumaze butwigisha kureka kutubaha Imana n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka kubaha Imana mu gihe cya none dutegereje ibyiringiro by'umugisha ariko kuzabo ari byo kuzaboneka kubwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu ikomeye n'umukiza watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose kandi yuhagire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza umva icyo ubwo buntu bwaje gukora ntabwo ubwo buntu bwaje ngo tubudamararemo twikorere ibyaha twumve ko ibintu ari haleluya twarakijijwe niba waratsindishirijwe waravutse se tu ariko umwana iyavutse ntarye ntago yarenze icyumweru yahita apfa
ugomba nyuma yo kuvuka noneho kwinjira mu cyo bwa buntu buza kukwigisha niki se butwigisha kureka kutubaha imana kose bwa buntu buzana ya mategeko y'umwuka bukayandika mu nda zacu imigezi y'amazi y'ubugingo igatangira kududubiza iva mu nda zacu ngo butwigisha kureka kutubaha imana kose n'irari ry'iby'isi bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka twubaha imana mu gihe cya none ariko kandi atari ibyo gusa ahubwo ngo dutegereje ka gakiza dutegereje ka kandi tuzabona ubwo azaboneka tukimukubita amaso kwasa tukaba ariko dusa ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka kubwiza bwa Yesu Kristo ari we mana yacu n'umukiza wacu rero bene data izo nyigisho zitwigisha kuramira mu byaha ni inyigisho z'abadayimoni ariko kuko ziza zikomezwa n'imyuka iyobya ziraza zikinjira mu itorero zigashoramo imizi pe zigafata bikemera kubera iki se kubera ko Pawulo yahanuriye Timoteyo aramubwira ngo ibihe bizaza abantu bazaba bafite uburwayi bukomeye mu matwi uburyaryate mu matwi batakihanganira inyigisho nzima ngo ahubwo bigwiriza abigishwa bahuye n'irari ryabo niba irari ryabo ari ubusambanyi barajya kugwiza abigisha bababwira ko batsindishirijwe nta cyaha kikibaho ubu twageze mu ijuru byararangiye abo bigisha babagushe batume bazasigara ino mu gihe itorero rizazamuka bagasigara banywa ku nzabya z'umujinya w'Imana bene data izi nyigisho muzirinde izi nyigisho nabonye ukuntu byoroshye kuzigwamo nge nigeze guhura nazo ntago nanazitinzemo cyane ariko nigeze guhura nazo mpuriye nazo mu gitabo cy'umugabo witwa Oksu Park ni umugabo w'umunyakoreya w'umupasiteri ufite itorero rikomeye cyane yanditse igitabo kivuga ngo ibanga ryo kuvuka ubwa kabiri no kubabarirwa ibyaha naragisomye nkajya numva ndafashwa nkumva ndavumbuye yego mana avuga kubabarirwa ibyaha ukumva ukuntu wari wararindagiye wirirwa wicuza wirirwa watura ye kandi buryo uri umukiranutsi wicaranye na Yesu ahantu ho mu ijuru ariko ikintu cyantangiriye ni uko numvaga za nyigisho ziri kunkora ku marangamutima ariko nkumva muri jye mo imbere ndimo ndapfa uko nzakira ndimo ndatakaza bwa buryohe bw'agakiza ndimo ndatakaza wa munezero w'agakiza uko nakira izo nyigisho nkumva nkumva koko hari ikindi kintu ndi kwakira numva hari undi mwuka ndi kwakira ku buryo sinjya mbyibagirwa nagombaga kubwiriza abantu twiganye muri universite bashobora guhita babyibuka nagombaga kubwiriza ari samedi maze igihe ndi gusoma icyo gitabo noneho nari bubwirize mu iteraniro ryo ku cyumweru bigeze samedi kandi ubwo ngo ndi umuntu uri gufashwa n'igitabo burya koko iyo ukunda Yesu nawe afite ukuntu azi kugarura abantu be bigeze samedi nimugoroba ubwoba buranyica ubwoba buranyica nibaza ukuntu nzahagarara imbere y'abantu numva nta kintu cyo kubabwira nari nsanzwe mbwiriza ariko numva sinabona ikintu mvuga mana yanjye numva ibintu byose amateme yose ahita nshiramo kandi twebwe muri jebeyi babaga baduhaye iteme tuzakoraho icyumweru inyigisho ziranshubya neza ndagenda ndazima sinzibagirwa iyo samedi nafashwe n'ubwoba ndangije ndirwaza umuntu ngo w'umurokore w'umukristo uzabwiriza ejo ndirwaza maze kwirwaza ntumaho kuri perezida yuko bitazakunda ko ejo mbwiriza kuko narwaye se Clarisse warwaye iki nari namwohereje nyine SMS mubwira ko narwaye mu muhogo no kuvuga byanze ariko burya imana imana ishaka kugukosorira gukosora icyo gihe sinzi ukuntu byagenze ahita yohereza bene data twasenganaga umwe aragenda anzanira icyayi gishyushye n'indimu na jejembure bankorera icyayi bicaraho barandwaza baransengera bandambikaho ibiganza mpaye nka data mbona ntaho ndi bubacikire rwose bakaniye ko ejo ngomba kubwiriza kandi bari kumbwira bati izere imana dusengira kora imana irahita ikora igitangaza ejo uzaba wabaye muzima neza jye uri kubasunika ngo bapange indi gahunda biranga pe biranga si jye wabonye bavuye aho
ubwo urumva nababeshye ko ndwaye kandi ndi muzima ndimo nananiwe kuvuga nibwo ndivugisha nikororesha kandi ndi muzima ndangije ninginga imana n'imana mfasha aba bantu bafe hano kuko nabonaga ko byankomeranye pe bamaze kugenda nasenze imana ndavuga ni mana yanjye ukamfasha ukankorera igitangaza ejo nkazabona aha hantu ndahikuye nkazabona bigenze neza sinzi ukuntu nzagushimira ariko muri iyo minsi reka ndeke gutanga ubuhamya cyane uko byari bimeze ndagira ngo gusa mbumvishe ukuntu ahubwo aho ngaho niho nigiye ubuntu bw'Imana aho niho noneho navuze nti Imana mbonye ko naguye mu buntu bupfuye noneho mpishurira ubuntu bwawe bubasha kumpagarika ahantu ntagahagaze ejo nzabone njyewe nawe twigisha aba bantu tuvuge ijambo ry'ukuri kandi abantu bafashwe uduhe n'abakizwa yewe Mana uramutse unkoreye iki kintu ubu buntu bugoryamye upfuye butuka umusaraba bugira bute ndahita mbusezerera Imana yankoreye igitangaza impishurira ubuntu bwayo mbona mu gitondo burakeye nari mfite ubwoba ariko mpagurutse ntangiye kuvuga sinamenye icyo ubuntu bw'Imana bwakoze sinamenye aho amagambo arimo ava nagiye koko kumva numva ya masoko y'amazi niyo arimo adudubizaza ndangije nyuma yo kubwiriza dushoje iteraniro niho Imana yambwiye ngo noneho wumvise ubuntu bw'Imana icyo ari cyo mbasha kumva ubuntu maze ku experimenta muri ako kanya na bwa buntu bupfuye maze iminsi ndi gusoma muri icyo gitabo cya Oxupack mushaka kumushaka kuri Google wanditsemo Oxupack ni umupasiteri uzwi cyane ariko ahantu yaranjyanye na ahantu kure nshimira Imana yahise imisoma ako kanya ntaratinda muri ubwo buntu ngo ntangire nanabukoreremo ibyaha rero bene data ubuntu bw'Imana twabuhawe ku buntu koko burasaze ni bwinshi ariko bufite icyo butwigisha umuntu uzakubwira ubuntu bumwemerera gukora ibyaha uzamusomere Tito 2:11 umubwire ko ubwo buntu bwarabonetse koko ariko butwigisha kureka kutubaha Imana kose no kureka irari ry'iby'isi ngo no kureka bukatwigisha kujya twirinda dukiranuka mu by'ukuri ubu buntu butwigisha kwera imbuto z'umwuka ukurikije ibi bintu byose banditse aha ni ukwera imbuto z'umwuka twera imbuto z'umwuka mu gihe dutegereje kuzaboneka k'umwami wacu ndumva rero twasoreza aha ngaha ndabona ikiganiro kigiye kuba kirekire muri izi nyigisho z'abadayimoni zikomezwa n'imyuka iyobya ndumva tuzazisoza mu kiganiro cy'ubutaha ubundi tugahita twinjira mu ijuru rya gatatu twaratinze cyane mu nyihanganire ikibazo cy'umwanya hari igihe kinkomerera bikambera ibibazo ariko hamwe no gusenga Imana Imana izagenda ibikora akanya kaboneke ngende mbohoka gahoro gahoro nk'ubu ngubu mba nkoze ikiganiro ari nijoro ndashimira Imana cyane cyane nari maze iminsi ndi gusenga ngo Imana impe imbaraga kuko byari bimaze iminsi byarananiye ishimwe rero ko ibyemeye kandi no mu minsi iza ndatekereza ko izakomeza kunyambika imbaraga z'umubiri kugira ngo mbe nakomeza kubasha gukora ari nijoro Imana rero iduhana umugisha naho ubutaha tugaruka noneho mu gusoza izi nyigisho z'abadayimoni ariko ntimugakangwe nuko zikomeye nuko zigira imbaraga kuko zifite imyuka iyobya izikomeza iyo umuntu yamaze kwakira iyo myuka niyo wagira ute ntushobora kumugarura à la raison kuko ntaba akiri uwe ngo yigenge ntaba akitegeka muri we oya ahubwo uwo muntu uba ukeneye kumusengera kugira ngo ubuntu bw'Imana bumwihishurire nta bisobanuro wamuha muri Bibiliya ngo bizamukureyo nta mbese umuntu wabyakiriye cyane cyane nifitemo umwuka wa fanatisme kwa kundi nubona umuntu ufana umuntu ku buryo atakwemera ko uwo muntu agira ikosa ngo nyine akamufana ku buryo yumva ari nyiri ubutungane uramutse unavuze uti kanaka yagize atya kandi nyamara abakozi b'Imana bakorera umurimo muri twe ni natwe tuzabarimbuza kuko bari abantu ni abavandimwe bacu muri Kristo Yesu twakagombye kubera amaso ubugingo bwabo uko babera amaso ubwacu wamubona mu ikosa
ijambo riravuga ngo muhugurane ubugwaneza, ukaba wamugirira umutwaro ugasenga ukamwegera, ariko ufite umutwaro wo kugira ngo utazabona mwene so mwasangiriye ku meza y'umwami arimbuka. Ariko twebwe duhita tubafata tukabagira hayi, tukabagira ibigirwamana, tukababangikanya n'Imana yacu, no seruma tukabateranya n'Imana, ariko tugasa n'ababahaye Satani. Biriya bintu dukorofete ni ukubaha Satani, Satani nawe wa mwuka we w'ubwibone akawubazamuramo akawubakomezamo, bityo bikazagera ahantu biba ntagaruriro rwose uretse ubuntu bw'Imana. Reka rero dusenge Imana dusoze naho ubutaha. Mwami wanjye, ndagushimiye kubw'amagambo meza y'impuguro nziza uduhuguje twese abana bawe. Mwami wanjye, kubw'inyigisho z'ubuyobe zinjiye kandi zizanye n'imyuka iyobya, ndabizi ko hari abadashobora kwihanganira kumva ibingibi, hari abadashobora kubyakira, ariko mwami ndasenga ngo niba ari ukuri kw'ijambo ryawe koko, unyemerere ubyandike mu mitima yabo, unyemerere umwuka wawe aherekeze iri jambo nk'uko yaherekezaga ijambo intumwa zawe zagiye zivuga, wakarihamirisha ibimenyetso. Ndasenze kugira ngo umwuka wawe mwami asiringire ijambo mu mitima y'abantu, arikomeze rigire imbaraga, kandi mwami Imana tuzabone umusaruro w'ibyo turi gukora. Uwiteka mwami wanjye, ndakwinginze kugira ngo wigaragarize umuntu wese wagezweho n'izi nyigisho, zaba regarisime mwami Imana, zaba izi z'ubuntu butangaje zikaba zaramuyobeje. Uwiteka mwami wanjye, umugarukiriza ahageze, wongere umuhishurire Kristo, wongere umugarure mu isezerano. Mwami Imana ye kubaho nk'umugore w'abagabo babiri, nk'umusambanyi nk'uko ijambo rya mwise, nk'umwana wa Yezebeli. Ahubwo mwami, urubyaro rwa Yezebeli ruri gukurikira muri aka kanya ruri hagati muri twe, ndasenze kugira ngo wongere uruhishurire Kristo, maze mwami twese tuzaragwa agakiza. Ntukagire n'umwe wo muri twe ubara mu basambanyi Data. Icyubahiro n'ikibi cyawe rero, mu izina ry'umwami wanjye Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Murakoze cyane rero bene Data, naho ubutaha turi kumwe dukomeje kubakira kandi kuri Vase d'Honneur, ya platform tugiye kujya tunyuzaho inyigisho za audio. Wifuza kubana natwe, ndabandikira link muri commentaire. Twebwe tuzatangira ejo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa kane, hanyuma abazaza nyuma. Nari nzi ko nidutangira nzahita nyifunga tugakomezanya n'abazaba bahari. Ndashimira abamaze kutujoyininga, mumaze kuba benshi cyane, naratunguwe rwose, ariko uko Imana yabishimye ni uko nguko. Ariko n'abandi bifuza kutujoyininga ngo dusangirire ku meza y'umwami, mushobora kuza. Bampaye uburyo umuntu ashobora gukora ku buryo abaje nyuma babasha kubona message zatambutse. Niba turi kwiga kuri package y'agakiza, ukabona inyigisho zose twakoze ku gakiza, niba ari imwe, niba ari ebyiri, niba ari eshatu, aho uzadusanga hose ushobora kuzajya uhita ubona urukurikirane rw'uko zagiye zikurikirana. Imana rero iduhana umugisha, turi kumwe naho ubutaha. Murakoze. Azatujyana muri amazu meza yaduteguriye, nitugerayo tuzahora turirimba. Nzaba kumwe na Eliya, nzaba kumwe na Abrahamu, tuzahora